Bah, era un film d'amore, ma non con Eras. Non con Eras. Da vangani ora un bavare. Ngo komezo hagare nushaka ubipoto ubwo turagufatira ko munyira. Nasese demo wigeze ubimubwira. Ahubwo ngira Imana akusange hano. Koza muri kuzwe ryanwa gusa nani ikintu. Ya wone muzabagabo gute. Cyano. Niba ukunda edimo. Nibura nanjye ukaba warigeze kongerera icyizere Rema ndakwinginze umbabarira kuko ibyo nakoze nanjye ndabyicuza ni ukuri ndakwinginze umanishe icyo ushaka ariko umbabarira umva gahungu Vagabongo, the queen is the barber room dimmed. Come as a corner room. Fitesha, Fitesha, Rahones, Makurus, Sukurus, City, Yahoo, say, I don't look shock. I'm not a child. Where's the name or no? I've read the name or ghost. We are idiot use. I don't look shock. Hey, who can sang move on Hanu Bessima? Hey, don't know, I shouldn't shock. Better make it. If at all, raise. Yes, urumva mbona muwa muri kumwe kenshi nshaka wa misiyo misiyo yes ugiye kujya umunekera urumva umunsi ku munsi ujye umenya icyo ari gukora maze njyewe umpa makuru uri kubyumva Imana ashaka najya no kwituma ubimenye najya kurya ubimenye yewe namenye nimba yageze mu rugo agiye kuryama urumva ikindi kandi ni abanyamakuru mubona yerekeza mu nzira zijya kuri polisi nabwo amakuru direct yose niho yesa shimwe amakuru se mana shimwe I'm going to go to the house. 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 I'm going
hari inyura mu hanuzi kabinyura mu nzozi kabinyura mu yerekwa nabo bwo kwibona ariko hari nibindi nyuzo mva hanuzi kandi bya naje tukabyemera kuko ni Imana iba yabikoze noneho se ni bikira agase mu rugo tuganiraho gato nakubona yego noneho hanyure tuganiraho gato ntabwo ndagukerereza ukomeze urugendo nta muntu ujya ukina ku mafaranga yanjye ngiye pasiteri matiyasi urambye inote zanjye nzikoresha mu kazi kose nanjye uguha amafaranga kandi nizere yuko urishima si byo njye uguha vaka kumva ariko amakuru yo nshaka ndabona isura yawe igaragaza nk'umuntu uzi akazi urumva uzabinyereke rero mboneza uriya muhungu ari kunzengereza nshaka yuko mpa amakuru ye gusa ufashe icumi kumva ufashe icumi andi uko uje kumpa amakuru nzajya nguha bitanu uko umpaye amakuru nguhe bitanu uko umpaye amakuru nguhe bitanu umfasha gusa ubwo nyemereye ko bwo iriya myitwarire none igena pasiteri iriya myitwarire twarakuryoheye hari imana yarayigaye cyane ko wewe uri umukozi w'imana ushaka no gutembera ukajya no muri korali ndetse na pasiteri nawe ni umukozi w'imana cyane niyo mpamvu mvuga ngo bishingiye ku by'imana yambwiye nibyo ngiye kukubwira bibaye byiza wabizirikana ukazakora igikwiriye cyane ko uyu ni umuntu mukuru imana yarambwiye nutagabanya imyitwarire mibi uzabishyira ku karubanda iyo myitwarire kugira ngo ku karubanda uzi icyo ari cyo niyo nsobanura ibintu byinshi imana izabishyira ku karubanda kandi ikintu nakwifuriza ni uko wahindura nibyo wari ukeneye kumbwira gusa nizere ko nta kindi usigaje reka nkubwire joshua ndambiwe amagambo yawe y'umateshwa ntaza haba amarezi iyo mana niba ukeneye kumburira nk'uko ubimbwiye izaza imyibwirire nanjye ndasirika birumvikana ndarabyose mbaye nkwiyamye mu yandi magambo oke ngewe icyo nari nkoze ni ubutumwa ngena oke birahagije kandi mu gihe ngo navuga ngo intumwa yabarwa ntiyicwa
birahagije ibyo numvise. Ndumva nta kintu nzanze kongera kuvuga. Okay. Saho munsi mwiza ubwo nubona hari ikintu ushobora kwisubiraho ukabivuga uzambwira. Kandi nawe uyu muntu mukuru hari ibyo wakwibwiriza nawe. Nono reka mubwire eh reka ngusezeze ufite gahunda nyinshi sibyo uragano ni gahunda ehe ufite amaka numero kawe eh cyane yibaje ubwono umuntu zanye bamunga okay nize ngize ariko umubwire shaho ko ndi siyo izina ugiye kwandika kuri iyo nimero yanjye ntiwandike izina ryanjye Pastor Matias ushehirinde izina urumva neza kandi kindi Nuzigera umubwiye ko njyewe nawe tuziranye. Eh. Nge nzabikora. Ibyo ndiyishe mu mutwe wawe. Eh. Urumva? Ntabwo nshaka yukamenye yuko njyewe araho duhuriye. Urumva? Ahita dupanga. Zabika yuko he? Nta birenze kuri njye ni. Nari ibyo nzabikora. Eh. Ntuzatuma tuvumbura sha. Wapi? Sawa rero. Ajya Kanaje nige inuza zanyu sha. Ayi biraya yarabonetse. Cyakanaje kwirira imvanye.
ngo urebe ukuntu wakwagura business shashere baba aho gusesha cyabana baragukumbuye barakumbaza ngo noneho papa yaratinze atajya agatinda umva nageze wumvura ibyo mbabwira nsigaye mbabeshya ngo uyu munsi uraza ntuze ukantenguha gusa kubera ko nibura umvugishije umwongeze ibyiringiro Queen yavuye ku ishuri ariko aracyasinzire ntuze ibitotsi bye se ubu nako akuvugishije watuma nagukumbura cyane dore kwa gukunda nk'umukeba Ora mukobwa azatuma dushwana kabisa. Urabizi fora nkumbuye iki? Chamarezo nyine agenda acikagurika sinzi ibibazo byajemo ariko rero sheri cha kubanguke no kuri giye kuba hano hantu bisigaye binambangamirana cyane ku budahari wazaje tukimuka koko kubizwa hari amazu menshi tutabamo kandi meza sheri we Ako no kuri turagukumbuye cyane giruze. Pe no kuri. Kandi urabizi iyo maze iminsi udahari hari byinshi bipfa nyine hano mu rugo. Cyane baramboneranye. Cyumba. Aha, nese ko nta uhisha uwahishaho nyine. Love you so much. Love you too. Maybe yeah, jump and go to Magubu. She's a. Are you coming here, OG? Apa na giving give you na hasina ane zihari. Dubai, hari bintu. Niwa munga na Abana usibye nyine kukukumbura nta kindi kibazo bafite minerivari narazishyuye usuko wagiye amatariki yegereje bo nta kibazo okay love you too your pressure is mine okay have a good day bye-bye sawa bye-bye tumye nanagukumbura okay ndasuhuza abana cyokora yewe nanifite n'inyota reka mbe nkoko nta kibazo aha
Ejo nari nturutse kure. Umva, warafite n'inyota byo rero. Cecile rero. Maze iminsi ngenda gushaka ngo tuganire ariko kubera gahunda nyinshi nkabura umwanya. Ariko uyu munsi Imana ishimwe ko tubananye. Naganiriye rero na Karebe. Karebe wundi dusengana. Twaraganiriye tuka ku kibazo cyawe. Nuko dore ukuntu twabafasha ariko kubera ko ntarabiganwa na pasiteri ngo tube ukuntu tubigenza ariko biri muri gahunda. Biri muri gahunda rwose twarabivuganye dushigaje kubishyira mu bikorwa. Yewe Imana ijye ibaha umugisha nose batekereza kudufasha mu mirimo itatworoheye. Yego. Kandi ni ukuri mukomeze kudusengera kugira ngo n'urukundo agaruke. Yiyumve mu Imana kuko muri we byakamutse muri wese. Oya tuzagufasha, bizagenda neza, tuzagusengera, tukurwaneho. Mva buri kimwe cyose gishoboka tuzagikora ku bwanyu. Kandi wawe umugisha mama pasiteri. Kandi nawe wongere ibihe byo gusenga. Usengere urukundo ni umutware wawe, umube hafi, umwerere imbuto, mbese buri kimwe cyose abone ko nawe hari aho uri kuva n'aho uri kugera. Ibyo ni ukuri pe. Ntuzigere ucika intege. Ntuzacike intege. Rero hari utuntu nagutegamirije hano. Nubwo wenda izindi gahunda zindi zigikomeje ariko turacyari kumwe. Murakoze cyane. Urihangana iyi mpano ni yawe naguteguriye kubera ko izindi gahunda zindi ziracyakomeje ibyiza biri imbere. Urakoze mama pasiteri kandi wumva utuje. Imana iguha umugisha ni ukuri ko ushimira abantu bahora bazirikana bakangira urukundo ni ukuri na byinshi ni ukuri. Oya nta kibazo. Imana iguha umugisha mwinshi ni ukuri mwinshi cyane. Kugira ngo mama pasiteri tugomba kwita ku bandi bantu abareberera. Imana ijye ibafashiriza. Yego. Ubu muri ino minsi rwose ni abantu nk'amwe mungize ntawe navuga wundi. Yego. Imana ijye ibambera umugisha. Mwinshi cyane. Imana iguha umugisha mama pasiteri. Murakoze. Kandi Uwiteka ajye abana namwe muri byose ajye abongerera. Kandi muri kumwe. Mbutuje rwose. Ntabwo ngwerekeje rero. Kubera ko mbaye ufite gahunda. Nange haremeramo ndimo hano mu rugo. Bisaba ko nanifuje nyine kugira ngo tubonane ngo uhe impano yawe. Birimo no kumva unarega. Imana iba umugisha mwinshi. Shyira ku rutugu nta kibazo. Reka ngire gutya rero. Shyira ku rutugu. Imana iba umugisha. Reka ngende rero tuzasubira. Imana iba umugisha. Emwe ni na byinshi. Reka ngende tuzasubira. Urakoze. Cyose barabuze tugira ngo ntisimare ntihari ahubwo bampanze mu kazi gatuma ntagaragara cyane ariko ubundi usanzwe ndahari. Cyose urahari? Ndahari. Utabyemera Cyose hari ukuntu dusigaye twarakubuze ntiboneka nyine mba ndi mu zindi misiyo. Misiyo? Jesse, misiyo? Ariko zacu. Jesse, uravuga ngo misiyo? Kwari ukuntu nsigaye nkurura intekerezo nkabona Jesse ntuhari. Hari ukuntu nyine udahari muri twebwe. Bite bimeze bite? Ariko ndahari. Ntabwo hari Jesse Kate. Ubu ndahari pe. Ndahari. Kera nasaha akazi wambuzemo. Jesse niba ukunda ubuzima bwawe utegetswe gukora akazi nk'uko waje ubibwirwa. Sibyo? Ibyo bintu twakubuze, twakubonye, twakubuze ngo bize muri misiyo. No. Ntabwo mushaka. Ndagushaka mu kazi nk'uko bisanzwe. Turumvikana? Ndabyumva. Sawa rero ubwo njye mubona mu kazi nk'uko mana yanjye. Ibi bintu nzabivamo gute koko? Nabonye mbijyamo ariko sinzi uko nzabivamo. Gusa uko byagenda kose ngomba kubivamo kandi bikagenda neza.
Ewa, Mazekona kori yumugabo from Dubai. Hai, na chidi chatu mo vishima. Umva, wabia achie mutsi. Kamuza ni lagatebe. Mwakwezi. Eme ni fachia. Kani, nao mwore la siriprize. Ego, kwa manzumu ujibu. Uwe ujibu giri jute. Kwa jemba mkumbari. Ndawezi, yu tamba nurgwari honga wano. Uskolo mkumbari parikura. Nukuri, ndawezi. Biteze. Mezesa? Shame is a little. Mopira no one they could have cozy. Mopira, yeah. The farm on the Shalarawa. Ah, Misa, quit tie on our way. Abisa. Nizera, look what a big car was sorry, was up there. Shumoki, come on, I've seen short. Manuana, did you narengeze ngo umwanya we ya nawe mama pastor ni na mungira urumva nafata impano z'abandi bantu ntabwo wabikora ngaba raho rero arahameze neza wowe se nange urumva ameze neza yagiye ne expecting ko azazanya muri kimwero kimwe ushana mbere namaze yo hafu kwezi we gusara mu garambira nyine ngo nakazi yagize nawe yari yapanze kuza iwa ngombwa ko ataza eh ariko buriya nawe Ngwino tujyane mu gikari uje no kumfasha dore nabo nari ndi. Ntabwo ko gusinda cyangwa umuntu. Reka twigende. Cyane se. Oui. Ndabwo kunda kabi. Shaka bizaba iko ko nange ntawo mujya ngo heza. Nawe paste. Now, nawe kuko. Paste, wahuye wewe nzira nkarangiza mu kinga kuyanzangirije. Oya sha. Mu patereza ahubwo ngewe. Umujinga yanzangirije. Reka ngewe nkicire.